ciye mu biro bw'umusozi umwami wanjye yabambwe arabambwa maze njye ndabamburwa indirimbo irakwira manuka uhereye ubwo mugira inyota uwo Yesu ambera nk'imvura isomye ubutaka ntigukiye Golgotha nahabonye umudendezo n'ikimenyetso cy'agakiza zaririmba ineza Yesu yagiriye n'ikimenyetso cy'agakiza zaririmba ineza Yesu yagiriye ntigukiye Golgotha nahabonye umudendezo n'ikimenyetso cy'agakiza zaririmba ineza Yesu yagiriye n'ikimenyetso cy'agakiza zaririmba ineza Yesu yagiriye nihagera nahagizwaga ibyaha n'umubabaro hambere isoko ivubura amahoro aho niho ari irembo ry'ubugingo bushya ningera mu mahina no mu matage zibuka ko ndi umuragwa ningukiye Golgotha nahabonye umudendezo n'ikimenyetso cy'agakiza zaririmba ineza Yesu yagiriye n'ikimenyetso cy'agakiza zaririmba ineza Yesu yagiriye ningukiye Golgotha nahabonye umudendezo n'ikimenyetso cy'agakiza zaririmba ineza Yesu yagiriye n'ikimenyetso cy'agakiza zaririmba ineza Yesu yagiriye taruizuwa ikoya nguye mungijima undu ngana umucho ikesha Golgotha ukwisi taruizuwa ikoya nguye mungijima undu ngana umucho ikesha musarawa ningukiye nahabonye umudendezo n'ikimenyetso cy'agakiza zaririmba ineza Yesu yagiriye n'ikimenyetso cy'agakiza zaririmba ineza Yesu yagiriye ningukiye Golgotha nahabonye umudendezo n'ikimenyetso cy'agakiza zaririmba ineza Yesu yagiriye n'ikimenyetso cy'agakiza zaririmba ineza Yesu yagiriye n'ikimenyetso cy'agakiza Yesu we.